Nabonye hari undi muntu ukizi basa n'amafoto ameze nk'umuntu basa 100% amanitse hano. Reka bakwereke. Ese ninde mukobwa usa nka Alisha? Barakwereka hari undi mukobwa basaga neza neza na Alisha, yari ari hano, niwe kiriya kigabo kizi. Hari urusore rwaje ari kwibyinira rumukorakoraho. Rebe neza neza ni fotokopi ya Alisha, wagira ngo ni impanga ye. Ikigabo cyaje kiramukorakora kiramubyinisha. Rebe umukobwa ahita amukora inagiri aho yamujyanye. Rebe rebe cyo ni byabaye, ntambara yarabaye, umukobwa yarabisha arabamara neza neza. Ni umukobwa usa nka Alisha, gusa we ngo ntiyagiraga ubwoba. Urebe yishe abagabo icyo gihe, nibyo bari kutubwira. Dore kimwe cyamukozeho. Avantika, sinzongera kugukora. Bamwitaga Avantika. Reka ngende, mbabarira ngende. Sawa, ngiye kukubabarira. Akaboko kawe kankozeho harya ni akahe? Umukobwa yari umusazi bamwitaga Avantika. Wowe filime yahise akura ako kaboko agatwaye mu ntoki y'umusore amukoze yamubaga intoki. Namwe mugenda mwiyandarika ngo babakoreho. Sha ntabwo muri seriye. Chako ya Jane barakundanaga neza neza. Ni umukobwa usa nkaho Alisha ariko ntiyagiraga ubwoba, yari umusazi. We yitwaga Avantika. Uyu muntu waciye akaboko ndakeka yagukozeho, niwe muntu wenyine nemereye kuzankoraho. Niyo mpamvu akaboko k'umugabo wundi unkozeho mitanga katanga kakuzanira. Wumvisha ariko abandi bagore iyo undi mugabo mukoze amuca akaboko akagashyira umugabo watera ikigabo cyari cyankozeho shu. Yakoresha akaboko k'imoso. Oya araseka. Na papa yakoresha akaboko k'imoso. Hewe umva rero nkubwire Chako, ubuzima ni nk'ihurizo, iteka haba hari ikintu kibura. Njye ikintu kibura mu buzima bwanjye ni weho. Weho. Mbwira Chako, tuzakora ubukwe ryari njye nawe? Ariko uzi imyaka ufite? Muri ubu buzima urukundo nicyo cya mbere. Imyaka ntago ijya ivanga urukundo. Tangira se kuvuga imivugo kandi Chako. Umukobwa wasaga nkaho Alisha umusazi. Ndashaka kuzabana nawe kugeza ubuziraherezo. Icyo gihe niyo napfa urupfu rwanyakira neza. We ntukajye uvuga iby'urupfu, sinakwemerera ngo upfe. Bivuge. Uzakomeza unkunde gutya kugeza urupfu rudutandukanije. Niyo urupfu rwagutwara narukwambura. Mu yandi magambo niyo wapfa nakuzura. Uriya muntu uzi uwo ari we? Ahubwo se wazi uwo ndi we? Chako, nateguye ikanzu y'ubukwe. Umve, ni umukobwa aje kwisabira ngo bakore ubukwe. Ibi ni ibyabaye kera. Chako agiye kundongora we. Barakwereka bidatinze icyakurikiye ni iki. Ubukwe bwarateguwe, umukobwa yari yabushegeye. Undi mukobwa avuze ngo arashaka mukore ubukwe mu gitondo uhita udufata sare. Si hano hirya Romantic Garden. Kehita mukora ubukwe. Yeah. Filime umugabo yaje gukora ubukwe. Yeah. Ubukwe bwarabaye nta mutumirwa n'umwe uhari usibye abararabe. Urukundo rurihangana, urukundo rugira neza. Icyo Imana yifatanirije nta n'umwe wagitandukanya. Hari ushaka guhagarika ubu iki ninde se? Padiri nawe yarahubutse. Kumwaza ngo hari uboshaka kuba hari icyo yavuga ngo ubukwe buhagarariye isaziba. Icyo gihe ubukwe bwarabaye. Chako umukobwa yamwambitse impeta bamwitaga Avantika. Agiye kumwambika impeta isasu rirayikubita rikubita pasiteri mu gatuza. Mama we! Mu filime ku munsi w'ubukwe kumbe wa mugabo bari baciye akaboko. Ranapu ugenda ukorakora abakobwa. Rabe kumbe dore ku meza. Rabe fire! Chako na Avantika fire! Musazi yashakanye n'undi musazi ku munsi w'ubukwe. Fire! Rabe dore isasu hari ku munsi w'ubukwe. Avantika yari umusazi n'umukobwa. Mu filime ibi byabaye turi sasu. Abagabo bavuye n'imbunda zabo, umukobwa kure y'igipanga. Umukobwa yari umusazi Sanjay Dutt. Mukobwa. Quantico. Gegege, dore inkota. Ibi ni ibyabaye, dore filime byabaye. Sasu uwo munsi cyari ubukwe cyahindutse intambara, nibyo bari kutubwira. Ubitubwira ni Caku, ari kuganiriza Arisha, amubwira ati: "Neza neza urasa, umeze neza neza, fotokopi nka chéri wanjye Avantika." Ati: "Usibye ko watangira ubwo dore igikobwa Sanjay Dutt, couple y'abasazi." Kobwa vayo, do munsi w'ubukwe mukubita ntunshingeho. Do kanzu arabanza arayica, mereza icyuma cyanjye. Ye ibi ni ibyabaye. He. Ye ibi ni ibyabaye. Bebe mukobwa. He. Ye iyo filime, dore ibyuma. We n'umugabo we bari abasazi, muza kutwicira ubukwe. Chéri barakundanaga, ni abasazi babiri bihurije. Dore amasasu, dore isasu. Bibi ntambara yarabaye, ntambara iraba, bakubagiye abagabo ku munsi w'ubukwe. Mombebe akarabo tubaha ibyabo. Bibi vayo. Ya shani, njye warongoye uve kuri ba bandi bacumbikiye abagore. Byarabaye ku munsi w'ubukwe. Gusa iyo urebye umukobwa yikanzemo, umukobwa yamwikubiseho, umukobwa yamuguyeho, kumbe yari yarashwe cyagihe ubwo ikigabo cyarasaga agahindukira akagiha, cyari cyamurashe, cyari cyamubanje. Urebe filime, kobwa Avantika nuko yapfuye. Avantika yapfuye ku munsi w'ubukwe, yasaga nka Arisha fotokopi 100%. Rebe. Yeah. Bebe. Yeah. Mugabo yarababaye. Rebe filime. Rebe filime. Katurore. Yarababaye, hari ku munsi w'ubukwe bwe. Ni Cako. Kubagira turambo turi hano. Ibi ni ibyabaye. Turi sura. Feri ya mbere, Yesu aza mu rusengero. Ni ibyuma n'agapanga, aza kureba Imana. Dore umugabo yaje kureba Imana n'umupanga we. Dore ikigabo buryo gitambukamo. Yahise aza kureba Imana mu rusengero n'umupanga. He! Muri kiliziya n'umupanga. It's closed. We, urusengero rwafunze. Kubera iki? God is on leave. Kubera ko Imana iri mu kiruhuko. शैतान की love story में God का क्या काम? Imana ifite uruhe ruhare mu nkuru y'urukundo ya Sekibi? Bwira, ndashaka kubimenya. Imana ifite uruhe ruhare mu nkuru y'urukundo rwa Sekibi? दुनिया जो Abantu bose baraza bakagupfukama imbere, yaje gutunganya Imana, ariko babikora kubera kugutinya, ntabwo ari ukubera kukwizera. Arabwira Imana. कहता है कि चाकू Uragira ngo nanjye rero nze ngupfukamire njyewe Cako, eh? Arayiseka Imana. Njyewe ngupfukamira? Arayiseka, arayiseka, arayiseka. Umugabo yari yababaye. चाकू Njyewe Cako तेरे सामने झुकेगा? Nkagupfukamira wowe? Avantika के लिए झुकेगा? Nagupfukamira kubera chéri wanjye Avantika gusa, nibwo nagupfukamira. Uwo munsi yemeye gupfukamira Imana, ubundi yumvaga atayipfukamira. Yapfukamiye Imana kubera chéri we yapfuye. तेरे सामने Cako, ngupfukamye imbere. तू मुझसे Uranshakaho iki kindi wa Mana? मेरी खून भरी जिंदगी में Muri ubu buzima bwuzuye kumena amaraso kw'abantu, सुकून वही थी। Yari we wenyine nari nsigaranye. वो बिल्कुल मुझ जैसी थी। Uriya mukobwa yari ameze nkanjye। जिंदगी भर अकेला रहा, लेकिन वो थी तो अकेलापन कभी महसूस नहीं हुआ। Nta na rimwe nigeze numva ndi njyenyine igihe yabaga ndi hafi man. Please give her back to me. Mungarurire, muzuri, muzuri. Yaje gusaba Imana ngo imuzure, afatanisha po. Ndakwinginze Imana, nzurira chérie. Please give her back to me. Munsubize Mana, wimutwara, munsubize. Yaje gusenga ngo munsubize, ni ibyabaye. Please. Bebe. Sunaina! Uri kunyumva? Give her back to me. Munsubize. Umugabo yakubise hano urusengero arushwanyaguza, inzogera ziravuga. अगर मुझे शैतान से हैवान बनाया, Mana, nutamunsubiza ndahinduka inyamaswa। तू इंसान को नहीं बचा पाएगा। Ikiremwa muntu cyawe ntabwo kiri buze kuba gitekanye. Mva nkubwire wa Mana we, एक सौदा। njye nawe tugiye kumvikana ikintu hano। तू मुझे मेरी Avantika, Unsubize umugore wanjye Avantika wapfuye, umugarure, मैं तेरी दुनिया को, nanjye abatuye isi bawe ndabababarira, mbaha imbabazi, sibyo? वरना मैं तेरी Bitise nutamunsubiza, करूंगा। abatuye isi bawe bose waremye ndabarimbura, ubuzima bwabo mbugira indoto mbi nutazura chérie wanjye। जाएंगे। Abantu bose barabizira batuye isi. Ugize ubwoba? Arabaza Imana, ugize ubwoba? Yego nyine, ukwiye kugira ubwoba wa Mana, ukantinya। Undo it. Ibikosore, muzure। Do it. Undo Yari it. yapfuye, bikosore yongera azuke, sinshaka kumubona yapfuye. Yaje gutera ubwoba Imana ngo ugize ubwoba, ngo nanjye ndiweho nabugira. Ahita akora ku kimenyetso cy'umusaraba, nuko ibirara bisenga ubwo arasenze kandi abwiye Imana ati nguhaye gasopo, nutazura chérie wanjye abantu bose waremye kuri iyi si ndabica. Uwo munsi asohoka mu rusengero yumvisha amasasu hafi aho. Ni wa munsi abakinnyi bari bari kurasana, yari ari hafi y'urusengero. Wibuka akabari bari bahuriyemo cyangwa se café yari iteganye n'urusengero. Uyu mugabo yabonye umukobwa usa nka Avantika, ariwe Arisha, akiva gusenga. Nibwo wa munsi yabonye bari bari kurasanira hafi aho, abona umukobwa usa nka Avantika 100%. Nibwo yabonye icyamusunitse, cyaje kiramusunika uwo munsi. Wa munsi neza neza uno mugabo abakinnyi barwana ndetse Roni akajya kubatabara, niwo munsi iki kigabo cyari kivuye gusengera chérie. Bano barumiwe we. Mumunzani uriya unsunikiye chérie sha, worasunika chérie, worasunika Vantika. Bamuciye akaboko, ibitwe ntabwo twabibonye. Bebe, ni ibyabaye. Barishimye, Imana iramugaruye we, Imana iramugaruye. Bafata abakinnyi wa munsi. Burya runari gukubita abantu, iki cyaraje kiramufasha uyaza hano mu bapampe be. इतनी जल्दी भेज दिया को। Iyi Mana nayo menye intinya. Urabona ukuntu ihita imugarura vuba we. Urakoze wa Mana we, cyakoze urantinya wa Mana, wahise umugarura byihuse. Kigabo umunsi cyarasetse, chérie wacyo yarapfuye, kivuye kumushyingura cyita kibona undi mukobwa basa 100%. Cyari kivuye ngo gusa Imana, ariko kirebye kibona uwo mukobwa hari agasore bari kumwe. Uwo munsi yarebye abona umukobwa usa nka chérie wapfuye Imana imugaruriye, abona hari undi muntu bari kumwe, wese yishyiramo ko ari Imana imugaruye. Guhera uwo munsi ikigabo cyatangiye kujya kibacungacunga, kibagenda. Wa munsi bajyaga bajya gusenga mu musigiti basohokana, ikigabo cyabaga kibacunga, kibareba, kivuga ati chérie wanjye Imana yanyi we. Buretse imodoka itakugonga. Ah, bimeze sawa. N'umunsi abuze umwana kugira gutya, nicyo cyari kiri mu modoka. Iyo babaga baraye amajoro bari kubyina bikaraga, kino cyabaga kibareba. Hey, chérie wanjye Imana yansubije, ari kumwe n'akandi gahungu. Urebe hano, turagira ngo tumenye impamvu uriya musore bamuhishaga ko afite chérie. Wa munsi mu nzira agenda hoho ikamugonga, wari ubiri inyuma n'ubundi ni uriya mugabo. Icyo gihe abapampe be baraje bakuramo Arisha. Ye niwe wabikoze, yaramusobanuriye. Hi, Imana yarakunsubije, turashize. Wari ufite umugore dusa. Iyi n'amafoto yamanitse muri iyi nzu neza neza wagira ngo ni Arisha umanitsemo. Will you marry me? Dukore ubukwe ahubwo. Yahise anuporopoza direct. Umukobwa byaramurenze, ahita asinzira. Ibaze kubona umuntu aje ababwira tusa nk'umugore wanjye wapfuye, kubw'iyo mpamvu dukora ubukwe. Urebe. Yeah. Baby. God ने फिर भेजा है तुम्हें। Imana yakunsubije। तुम ही मेरी Avantika हो। Niweho Avantika wanjye. Mukobwa arumirwa. Kare y'icyuma ntunyegere wa kigabo. Romeo and Juliet. Romeo na Juliet. Ranjha. Hiri na Ranja. Laila Majnu ke. Laila na Majnu abo nabagiye bakundana bose mu nkuru. Kisi ki bhi love story. Inkuru y'urukundo ya nyayo ntago ari izo. Inkuru ya Chako na Avantika niyo nkuru y'urukundo irenze izaba Romeo. Ikigabo kijomba icyuma. मैं तुम्हें एक बार खो चुका हूँ। Nakubuze rimwe. अब मैं तुम्हें नहीं खो। Ntago nakongera kukubura. ये तुम्हारे शरीर से प्यार नहीं। Ntago nkunda umubiri wawe. चेहरे से प्यार है। Nkunda ku gasura kawe. मुझसे शादी कर लो। Dushyingiranwe. नहीं, ये नहीं हो सकता। Ntago bishoboka. सिर्फ रोनी से प्यार करती हूँ। भूल जाओ। अब सिर्फ तुम्हारी जिंदगी में मैं हूँ। मैं रोनी जैसे लड़के हवस को प्यार कर। Roni ntago agukunda yitiranye irari n'urukundo ni njye ugukunda. की आदत तो बदल सकती है। Abagabo bashobora guhindura ingeso zabo ariko ntibahindura abo bari bo. जब तक जिंदा है वो मुझे नहीं भूल सकता। Roni mu gihe cyose nyiri muzima ntago yanyibagirwa. इतना यकीन है ना तो मुझे भी अपने प्यार पर कोई शक नहीं। Nimba wizeye inkuru yawe y'urukundo nanjye yanjye nyihagazeho 100% ko Roni atanyibagirwa. Uko wabigenza kose Roni arankunda ntiyanyibagirwa. जरूर भूलेगा। आज नहीं तो कल, एक हफ्ते में, एक महीने में, mu cyumweru kimwe, mu kwezi भूलेगा। Ndabizi Roni yakwibagirwa ko wigeze unabaho. हफ्ता क्या? Va mu byumweru niyo hashira amezi angahe. कल में भी अगर वो मुझे भूला। No mu mwaka umwe Roni ntago yanyibagirwa. Dushyiraho umwaka Roni ntanyibagirwa ngiye tuzakora ubukwe. तुम्हें मेरे शरीर से कोई प्यार नहीं? So wavuze ko udakunda umubiri wanjye? Reka tubisuzume. आज की डेट को याद। Uyu munsi wowe wibuke. 8 September. Itariki 8 z'ukwezi kwa 9. तुम्हें इतना भरोसा है उस पे? तुम नहीं समझोगे। We ntago unyumva। क्योंकि मोहब्बत की बात है ना। Bino ni ibyerekeranye n'urukundo. मोहब्बत में औरत। Kandi buriya abagore nta muntu ubarusha gukunda. और नफरत में nkuko उसे कोई nta muntu urusha abagore icyerekeranye n'urwango. Ni amagambo avuzwe n'umugore. Iyo bigeze ku kintu kijyanye no gukunda abagore barakunda cyane, ariko ngo niyo bigeze mu bintu bijyanye n'urwango abagore nibo bantu ba mbere bagira urwango rwinshi. Tugaruke kuri uyu munsi wa none. Icyo gihe bashyizeho ikintu kimeze nk'intego ati n'umwaka washira Roni ataranyibagirwa. Barateze. Niyo mpamvu kiriya kigabo cyagerageje uko gishoboye ngo Roni bamwibagize uriya mukobwa arisha ko yigeze abaho mu mateka. Tugaruke kuri Chandra muri sitasiyo ya polisi. Naho RIB yo mu Buhinde ikorera. Urebe filime baje gukora iperereza, Fanda arakurura akandakana kariya agenda areba. Izi kamera zose zo mu mujyi bari kugenda bareba nimba nta mashusho yaba yarafashwe. Iyi mbeba yihishe bari guhiga Roni. Roni yarigemuye kuri polisi bari kumuhiga kuri kamera. Yarigemuye. Polisi zifite amakamera ziba zireberaho umujyi wose. Umusore yarigemuye bari kumuhiga. We mumufate sha. We buretse. Pakdo kya pakdo. Bamufatire ikiza. Atom bomb hai. Uyu mugabo urabona ni igisasu. Yinjiye hano ameze nk'uje guturika. Mumureke yinjire. Welcome. Ni karibu rata umuntu arizanye ngo mumufate kandi yizanye. जिस नाम पर भी आपको यकीन नहीं था। Mwashidikanyije ko yigeze abaho ariko arisha noneho ni na muzima ntiyigeze apfa. Sinzi ahari pe muri kano kanya. Ngwino umbwire. Hari uwahise ufata telefone yandika message kuri polisi. Ukora kuri polisi. Our all plans have failed. Imipango yacu yose yapfuye. Roni ko Alisha के जिंदा। Roni yamaze kumenya ukuri ko Alisha ari muzima. हमने उसे बताया कि वो मर गई है और उसका grave. Twamubwiye ko umukobwa yapfuye yagiye acukura imva ye. Ntiyigeze amwibagirwa. उसे hallucinate. Twamwumvishe ko abona ibintu bidahari turamubeshya ariko nabyo ntibyakora. को उसकी life में twohereje undi mukobwa mu buzima bwe nabyo ntibyakunze. लेकिन वो भूला नहीं। Ntiyigeze yibagirwa Alisha. I tried to kill him. Nagerageje no kumwica kandi arababujije. I failed. Nabyo biranga uyu mugabo yari yarababujije kuko yasheze basheze n'umukobwa. कैसे prove करने वाले हैं हम कि Ese turabasha kugaragaza gute ko Alisha को भूल चुका है? Roni yibagiwe Alisha kugira ngo Alisha mushyingiranwe? Have any plan, big? Muvandi, hari umupangu ufite? Boom. Boom. Ho! Modoka ya polisi, modoka ya polisi. Iyo filime abantu bari hano, modoka ziri kuguruka, ziri guturika. Iyo filime ye mama we, turabavuyeyo kuri sitasiyo ya polisi babatamo ka kagabo kiyiziye kuri sitasiyo ya polisi. Hari umupolisi twabonye yandika message. Rebe filime, jya hasi, amasasu ni menshi. Rebe we, mwemuritse mwemuritse ye, arinjira. Huh! Ni Paulo. Roni, Roni, पाव kilo we nyangufi कचरा कुंडी Kumbe ni mugufi. Police station का। Urabona ukuntu sitasiyo ya polisi igize, urabona binarindura ibi bikureho by'imyanda. और क्या Ronnie Ronnie Rekera gusakuza ngo Roni ngo Roni, iyi ni sitasiyo ya polisi. जो आया पैसा दिया पार्सल लिया निकल गया। Ikikuzanye ngwino ugifate ugende. Ndashaka Roni. I want Ronnie too. Nanjye kandi Roni mushaka. Ibi bahise bazana ibikapu by'amafaranga nka ruswa. Kira ruswa umuduhi. Urarega umuntu ntukavugane nawe ibintu byinshi ufite ruswa. कुश्ती करनी थी तो कुश्ती का लंगोट। Nimba waruje nk'inshuti kuki uje wambariye urugamba? कुश्ती नहीं। Inshuti ntabwo zishwana. He, uranzanira ruswa ukaza unarwana koko? ठंडा रे ठंडा Tuza bro, नहीं चाहिए। Sinshaka ibibazo, nashakaga amafaranga ndayafite. Parcel ready है। Washaka uyu nguyu mutware. Ronnie अगले जन्म में। Roni, tuzabonane mu bundi buzima, tuzasubire tugende urebe hakuno. Turi ikigabano gituye uyu mukobwa babana mu nzu hashize umwaka. शर्त का आखिरी दिन। Uyu ni munsi wa nyuma umwaka ukuzura nkakwereka ko Roni yakwibagiwe tugahita dukora ubukwe. Hari ikintu rero nshaka kwereka, reba ukuntu Roni yakwibagiwe. Umukobwa arebye anabona amafoto ya wa mukobwa wicuruza witwa Olivier ari kumwe na Roni cyagiye amurwaje, abona bameze nkaho hagiye gushya. Yaranyibagiwe mu mwaka umwe kuko ahita ashaka undi sheni. Yeah. Bebe, umukobwa arabibona. Sinakubwiye ngo uriya musaza wakwibagirwa se? भूल गया ना तुम्हें। Yakwikuyemo. Yeah. Rebe. मुझे उससे मिलना है। Ndashaka guhura nawe. Rebe. Hakurino. Umukobwa yaje hano. तू है पहली आदत मेरी और आखिरी तू ही है। Yeah. बन बैठा मैं तेरा आशिक, तेरा इश्क जरूरी है। ओ तेरे बिना मर जाना। Urebe filime. एक तू मेरा। Yeah. Umukobwa yaje yiruka aramuyambira. तेरे बिना ना गुजारा है। तू ही सांसों का सहारा है। तेरे बिना ना गुजारा। Yeah. Aririmbo kavuga ati sinabaho udahari. Bongeye guhura. I missed you, Ronnie. Naragukumbuye Roni, umeze neza. तुम्हें पता है इन्होंने क्या किया? Uzi ibyo bankoreye? Ibiki? आई फोटो दिखाई किसी लड़की। Banyeretse ifoto uri kumwe n'undi mukobwa. क्या सोचा तुमने? Mwatekerezaga iki? Ko ndi bubyizere? I believe in my Ronnie. Njye nizera Roni wanjye, ntabwo yabikora uko mwamusebya kose. नहीं। Ntabwo wabikora. नहीं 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 नहीं। Nari mbizi ko bari kubeshya shu, nta wundi mukobwa ufite. I believe- Njye nizera mu rukundo rwanjye. Ese kuki- Umva, ni ukuri ibyo bakweretse, mfite undi musheri. He, umukobwa yarikanze. It's true. Ibyo bakweretse ni ukuri, nsigaye mfite undi sheri. Warabikoze. मुझे लगा तुम मर Nyine natekereje ko wapfuye, nishakira undi sheri. Turashize. Umusore kuki ari kubeshya umukobwa? Watekereje ko napfuye. मैंने हर वक्त Buri kanya दीवानों की तरह तुम्हारा इंतजार। Nagutegereje meze nk'umusatsi, nk'umusazi. We byagutwaye umunota umwe kunyibagirwa. Ndatsinzwe, Roni. खुद से, अपने प्यार से और इस Ku bwanjye, kubw'urukundo n'intego nashyizeho n'uriya mugabo, ndatsinzwe. You thought I was dead. Watekereje ko napfuye. Wish I was dead. Bisa nifuza iyo mba naranipfiriye ahubwo. You're on it. Vayo muko, vayo, uratsinzwe. Vayo tujye kugushyingira sheri wawe Imana yakwihereye. I will marry Chaco. Ngiye gushyingiranwa na Cako, tugiye gukora ubukwe romantic garden. Tell him. Ngiye ndashyingiranwa na Cako, uranyumva? You betrayed me, Ronnie. Roni, warangambaniye. You betrayed me. Warangambaniye, katurore. Give you Sinzigera nkubabarira. Umukobwa co kino kiraseka, hey, do. Good boy. Uri umuhungu mwiza sha. नहीं किया जैसे मैंने बोला। Ukoze neza neza ibyo twagutegetse. हमारे पास है और safe. Arisha amaze umwaka atekanye ari kumwe natwe tumurinze. Bebe umukobwa cyagiye imodoka igwa, bamujyanye mu bitaro, baramuvuza, bamwitaho. Iki kigabo nicyo cyamuvuzaga. Dore ngiki, yaguze n'agapiyano mu rugo aba ari gucuranga, acurangira abahetsi gake gake. Ndetse umusore igihe cyose yari amaze aza ku gituro akajya ashwaraturaho ngo Arisha n'umukobwa aho yabaga ari gushwaratura izina rya sheri. Yo. Ubukwe bwemejwe. Urebe. अगर तू मेरी बात नहीं मानता तो मैं अलीशा को मार देता। Iyo utaza kunyumvira mba mwishe. बचा लिया। Urabona ko utabaye muramukazi wanjye. जाएगा। Ese weho ninde ugutabara? की वजह से मेरे Umuvandimwe wanjye yababaye iminsi 365 kubera wowe y'umwaka. से 365 मिनट तो परेशान। Nawe rero ugomba kubabara iminota 365 mbere y'uko tukwica. करो इसे। Mumubabaze sha, mubabaze, nyuma tumwice. Umusore bamukubise ipingu hano, bamukubise ku minyururu ya rebe. शर्त हार गई। Watsinzwe intego yacu. अब तुम मेरी अवंतिका बनोगी। Buno ugiye guhinduka Vantika wanjye. Ese amuzanira ikanzu y'ubukwe rebe, neza neza imeze nk'iyo Avantika yari yambaye. Umusore ari hano reba filime, kubita ikintu bita ishanyarazi. Umusore bamukubise ishanyarazi. Yeah. इतना जल्दी थक गया अभी तो। We, kurambiwe vuba? Yeah. Hari byinshi bije mu nzira. Iki kivayo kiramukanda mu gisebe. मेरी अनिशा जिंदा है। Kumbe yatangiye kwibuka, abwira Fanda ati Arisha wanjye ni muzima. पहुंचने के लिए मैं जमीन आसमान एक Isi n'ijuru ndaza kubinyeganyeza mubone. ये story emotional है। Inkuru yawe rero iteye amarangamutima. आस्तीन के सांप पालने पड़ते हैं। मैंने आस्तीन का कुत्ता Bisa nkaho nanjye Hey. mfite umugambanyi muri polisi wagiye utugambanira. मालिक के कान में मुंह दिया होगा। Bebe cyagiye bano bari kubiganira, bumva hanze yaraturitse. Ubwo yamuyambiraga Fande, अगर फाड़ yaramubwiye ati genda ubarangize, genda ubarangize. Niko Fande yamubwiye. Fata hano ukoresheje amenyo. Umugabo yitwa Tiger Shirofu, narabivuze mbere. बड़ा torture है। Ibyo mwita kubabaza umuntu, वो मेरा warm njye ni nko gushyushya amaraso yanjye muri siporo ngo mbone uko ninjira mu mukino, muba mumeze nk'abari kunshyushya. मुझे सिर्फ अलीशा को मिलना था Ubu nibwo muhuye na Arisha और जिंदा देखना चाहता था। nkamubona ari muzima. Do minyururu umwana arayica. Pfutse bano ubukwe ngo babugeze kure shuri, reka ngukorere na make up. Abantu ba make up basigaye bahenda. Rabe dore ikigabo make up nzajya nyi mutwaraca. Ikigabo kiri kumukorera make up. Panga arangije mushyira agatatuwaje nka akavantika kugira ngo umugabo yumve ko ashyingiranywe na vantika, yumve ko ashyingiranywe na vantika. Mushawurini umugabo yaje hano, ndagira ngo urebe filime. Avayo babe tarajya kure umugabo afite amaninja hano mikosi hasi hejuru, umugabo baramuzinga rubi. Mugabo afite amaninja ava mu butaka. We filime do bangutse cyane batangira kumubaga rubi. Karaga buretse uyu yaje we do kick do bigera. Umwana afite uburyo cyari kuraba imigeri nk'iy'abashawurini. Kureba ku rusengero ubukwe bugiye kuba, padiri agiye kubasezeranya. Urebe do hasi bandi bavayo buretse urebe do ikigabo kiramushomba ni Paulo nirwanya. Paulo aramubaga. Mujhe tumhari bahut zarurat hai, ndagukeneye. Do yibutse ukuntu kijya kirasa abantu cyishe muri umuna we, arabyibutse. Do dukora ubukwe. Kobwa mwambika impeta. Uyu ko atinda abantu ubukwesherewe bari kumukubita impeta, yari kwibuka umuvandimwe w'ukuntu cyamwishe kino. Baby ikigabo arakizamura. Baby Alisha yarebye do kagabo gafite ukuntu gafunzemo kikwega kakwikwedura ni ka Tiger. Kagabo kumbe dore bitabiriye ubukwe bavayo bose nama bandiye. Uyararakara vayo bagabo nk'icyumba, ariko ntago abatinya, arashaka sheri we do hasi hagati mu bagabo sheri arabireba. Bebe iki kirareba uyu muginga aje kwica ubukwe bwanjye mu kiliziya. Umugabo yabyize bagenzi be, sheri njye inyuma kiriya kigabo ndabona kikureba cyane. Bebe arabanaga kure dushoka shoka tu fu ba fuba do shoka. Kagabo karabangutse cyane byihuse cyane, umugore areba sheri tera agashoko yaragasama we Bebe ikigabo nacyo kirabangutse buryo Shaolin do Bebe Mukeri bebe ya shoka do tera ikigabo mugingo ukubita n'abageni, kubita abageni boss intebe bakagukubita intebe 1000, kubise boss intebe imwe bamukubita intebe 500, intebe 500 do baramubaze sharareba musore. Roni ne Paulo ko maar diya. Boss Roni yishe murumuna wawe Paulo. Turi ijisho ry'umugabo ryaratukuye, turamarira yaraseka. Noneho urabyumvishije uko bimera kubura umuvandimwe se mwisho wanjye, muzi ko mwe nta bavandimwe mugira. Mugabo akuramo ikote ry'ubukwe bishe umuvandimwe we. Umugabo ni intare, ni igisamagwe. Kura y'imbunda arayijugunya. Ndakwishe, ndakurigasura. Umugabo ni urugome, uyu mugabo ni ikirebe n'indwanyi. Avayo bamwise Chako. Kigabo pfutse ku menyo kandi gifite uburyoshye, mfite ingumi iremereye. Tuza kiragakanda kiragakaraga muratudu. Tuza hano mwebwe mutwe bibi mu rusengero do Yewe kubise uppercut kananwa baragahindukiza. Rebe kiramuniga muri filime kigabo kiramuniga, umwana acira amaraso. Do yakinnye n'abagabo badakina uru rugabo ni rubi cyane. Sanjay Dutt umukobwa akura y'imbunda. Rebe arayimutunga. Rebe sheri turi kumwe 5 kuri 5. Nari abakobwa uzi ukuntu bankunda mukabije kunkunda. Ikigabo kirahindukira gicaho, umukobwa aza kuri uyu yamurakariye. Avantika murase ku mutima. Sinakubwiye ko uwo musore kugambana ari ibintu biri muri kamere ye. Murase Avantika. Umukobwa azana imbunda ku mutima. याद है मैंने क्या बोला था? Uribuka amagambo nakubwiye? कि मोहब्बत में औरत से कोई abagore nta muntu n'umwe ubarusha gukunda, और नफरत में ariko उसे कोई nta n'umuntu urusha abagore urwango. Amagambo yivugiwe n'umugore. मैं अलीशा हूँ। Je nitwa Alisha, ntabwo nitwa Vantika. Alisha और मैं हमेशा एक थे। Jewe na Roni iteka tuzahorana. Uyaraseka. I believe in my love. Cyagiye ikareba ababwira ngo nizera mu rukundo rwanjye. Roni ntago yangambanira. Roni akavuga ati nyamara naguciye inyuma nsigaye mfite undi sheri. Cyagiye kare. Burya muri urugwara. Ikinyarwanda byita kurya umuntu akara, amwereka ikimenyetso cy'umutima amubwira tuwereka tunekorera kwaje. Nibwo umukobwa yamenye ko uyu musore hari indi plani yari afite. Yamuriye akara. Katurore. Umukobwa arabwira ikigabo ati nitwa Alisha ntago nitwa Vantika. I am with you, Ronnie. Ronnie turi kumwe. Ndahemukiwe. Bebe. Uyavayo n'imbunda ashira muzaniye imbunda. Kigabo kiraseka. Banduk insan ko maar sakti hai. Imbunda zishobora kwica abantu. Shaitan ko nahi. Imbunda ntago zica Satani. Imbunda ntago yanyica. Bazimana nayo ubwayo iranze yibaze. Yashyira imbunda hasi. Umwana avayo yikokinze. Muri filime. Nagire mwana gatuza arabanza arakabwira kwino arabanza kuramo ntumenyere twamanyiragwe kwino bose ni abasore bariyumva kubita igipfunsi hano bahuriza hano bebe मुझे बस इतना पता था तुम मुझे बचा nari mbizi kuri buze kuntabara sho barapezanya gasore karamupeza मुझे देख Shako ऐसे जीना है कि ndashaka kuzabana nawe ubuziraherezo uyu nawe akamupeza bebe kubitana ubutuza bose baraburangaza bebe bebe filime do buretse umukobwa arareba barapezanye bose ni abasore umwe ni muremure ariko ni umurusiya undi ni igikuri bebe barapezanye buretse barumvana mbavu kigabo kirakubitwa nkokora y'umugongo Baby igipfunsi umugabo yarakubiswe akubitirwa mu rusengero yarakubiswe umusaraba uri hano ucikamo ibice Baby do kigabo umwana arakinaga yarakubise arakubita araniga Aramudoda agatuza arakadoda do bebe buretse ikigabo yaragikubise kigwa hakurya sore nirwanye cyane Ronnie, listen to me, Ronnie. Ronnie nyumva. He'll come back and he'll kill us. Azagaruka twice. Ronnie. Murangize Ronnie, mva umukobwa. Umukobwa ngiye gushaka rero kunsabira ngo bandagize. Azongera nshimute shu. Murangize karaga kobwa siko mwice uyarebye abona sheri wari kuvuga ngo bamwice. Uriya ni umusazi. Nahi pyar karega na mujhe. Yibutsa avandika amubwiraga tuzankunda iteka. Yarasetse. Tu meri Avantika ne. Weho ntago waba uri Avantika wanjye. Njye nitwa Alisha. Baby. N'impeta arayifite. Ese avuga ati we ntago waba Avantika wanjye. Uri kuvuga ngo banyice. Avantika. Umugabo arebye hano ahabona imbunda arayifata ha kanze mbarase rebe shirigi inyuma barasenge Shako hari ikintu utarasobanukirwa ikintu kimwe ku rukundo utazi ntago warwiba umusaraba utangiye kunyeganyega yahindukiye yarebye hejuru umusaraba nawe ubyivanzemo umusaraba niwo wamwiyiciye umusaraba waramwiyubitseho wamumennye umutwe जरूरत और जरूरी में फर्क होता है Alisha तेरी जरूरत थी ati buriya hari ikintu gitandukanye ibyo umuntu akeneye n'ibintu byangombwa ku buzima bwe ati kuri wowe uyu mukobwa wari umukeneye ariko njye niwe buzima bwanjye cyangwa se nicyo kimbeshejeho ibayitaga bagi kane Wese wumvaga ni Rocky. Kuri ya website bita gasobanuyefilms.com barakwereka hano hari impeta yaje irahaterekwa. Nahashyinguye babiri. हर आशिक एक villain नहीं होता. Ntabwo buri muntu wese ukunda aba ari umuntu mubi. Baje gushyingura Chako, bashyingura na sheri we basi mu cyubahiro, barangije barigendera. Urumva batarabagiriye neza rata. Na filime yacu nuko igenze, ndaje dukomeze n'akandi gaseri gashya ku bakunzi ba seri z'Inyakoreya mu kanya duhure kuri iyi website. Ni agaseri kari guca ibintu hirya no hino ku isi. Ciao ciao. अपनी करारी बस तुझ पे ही फसती, साथ मेरे खड़ी बस तू ही जचती, हो याद मेरे तू हाय तू नी मैं भुल्ली फिरा दुनिया नू, पता नहीं मैनू क्यों हाय क्यों बाली सोहनी लगदी है तू, पता नहीं मैनू क्यों हाय क्यों बाली सोहनी लगदी है तू। बातें तुम्हारी करेंगे नहीं जो आंखों से पर। Ku bantu bakunda kubetinga, ubu ngubu mwashyizwe igorora. Ubu ngubu ushobora kuba wabetinga udafite internet, telefone yose waba ufite. Icyo usabwa ni iki rero? Waba ufite telefone y'amatushe, waba ufite telefone iyo ari yo yose, mu gihe udafite internet ushobora kuba wabetinga ku mikino ya football. Ababikoze nta bandi, ni ya kampani bita Wina. Icyo usabwa, ufata telefone yawe ugakanda *899# ukemeza, ugakurikiza amabwiriza. Icyo gihe wabasha kubitsa amafaranga no kuyabikuza yo wariye mu kanya nk'ako guhumbya, atari ngombwa ngo kubetinga birasaba internet. Gana Wina cyangwa se ukanda *899#, ibindi byose birikora. Tubetinge mu rugero.